mwene mugasoma ibindi bitabo cyangwa ukajya gushakisha ukabaza kubera ko wibaza uti iyi text irashaka kuvuga iki, iravuga iki. Nta nubwo cyo gihe uba wibaza uti umuntu wese wasoma iyi text n'uwe ubutumwa yakuramo iravuga iki, abo wemera cyangwa utemera, iyi text irashaka kuvuga iki. Rero mu gushaka icyo text ishaka kuvuga unabihuza na context. Muraza kumva yuko ibyo twavuze bigiye kujya muri iyi ntambwe ya mbere ya lectio divina. None ushakisha na context ukavuga uti Yesu ari kuva he hagana hehe, cyangwa se Paul mutagatifu yanditse ibaruwa kubera iyihe mpamvu, byari mu gihe kimeze gute, niba yarayanditse ababaye, niba yarayanditse ari muri prison, niba yarayanditse bamwirukankana, niba yarayanditse. Ibyo byose biguha kumva context cyangwa atmosphere yari icyo gihe. Noneho ibyo ngibyo bigenda bigufasha kumva ubutumwa buri muri iyo baruwa. Ukibaza uti mbese bivugwa muri iyi nyandiko, muri iyi text mfite imbere yanjye bibanzirizwa n'iki, biri kuvugirwa he, hari bande, kuki bahari, kuki Yesu avuze ibi ngibi, barabibwira bande, ni mu kihe gihe, kuki ari gukoresha umugani uyu n'uyu, kuki akoresha ijambo iri n'iri. Mbese muri make kuri iyo ntambwe ya mbere ari nayo tumaze iminsi dusa naho ariyo tumaze twagabanyijemo za ntambwe 3 tumaze iminsi tuvugaho, ugerageza gucukumbura kugira ngo wumve neza icyo text ufite imbere yawe ishaka kukubwira, kugira ngo hatagira ijambo rigucika. Wamara kuyumva ku buryo umuntu ashobora kuza akakubaza ati mbese muri iyi text baravugamo iki. Ushobora no kuza wenda atari n'umuntu uzi ibyo evangelii utazi n'iki wahehe wese akumubwira uti hano hari text iravugamo umuntu witwa Yesu avuye ahangaha akoze ibi ngibi aragana ahangaha yicaranye n'abantu, muri abo bantu harimo intumwa ze, harimo abayahudi, cyakora abayahudi ntibamumereye neza, cyakora abantu b'intumwa ze biragaragaza ko ari inshuti ze. Ku buryo no kwibwira text ukaba wayibwira undi muntu navuga ngukize nka Roma isanzwe. Ariko noneho wowe nk'umukirisitu uzi neza ko inyandiko uri gusoma ari inyandiko y'Ivanjili cyangwa se ya Bibiliya, ibyo byose iyo text n'iyo context biba birimo kugenda bigutegurira icyo nita intambwe ya kabiri muri lectio divina, aho wibaza uti none iyo ngiyo urumvuye kuri text na context yayo, byumva ahangaha ko n'inde tape tugiye kwinjiramo. Noneho uribaza uti ibyo twabaye nk'ababivugaho mu bushize, uribaza uti iyi text ishaka njyewe kumbwira iki, mbere y'uko ureba abandi, mbere y'uko ureba iki, iyi text njyewe nka Padiri Theo cyangwa se njyewe nka Henri cyangwa se nka Sabasi cyangwa se nka Renovat cyangwa se nka Ndikumana, iyi text irashaka kumbwira iki. Kwibaza uti iyi text ni iki njyewe mbwira. Washaka rwose aho ngaho ugashyiraho izina ryawe. Ni nka kwa kundi usoma igitabo ugashaka ubutumwa burimo bwaba bukwerekeyeho, ukajya kubona ukabona uri gusoma ibitabo bigeze no ku 10 uri gushaka igitabo kiri kumbwira iki njyewe ubwanjye muri kino gihe. Niki text ishaka kukubwira, niki Evanjili umunsi ishaka kumbwira, niki yakubwira par exemple muri kino gihe niba wenda tubare ko wabuze nk'akazi cyangwa se nta byangombwa ugira, niki text ishaka kukubwira igihe uyisoma muri context urimo, mu bibazo byawe, niki text ishaka kukubwira mu byishimo byawe. Ni nkuko wavuga uti Nyagasani urashaka kumbwira iki muri aya magambo, muri izi nyuguti uri gukoresha Yohani kugira ngo ambwire urashaka kumbwira iki. Kuri etape ya kabiri wibaza ibibazo byinshi, aho wibaza uti mbese iyi text mfite imbere yanjye irahurira hehe n'ibiri kumbaho muri ubu buzima, mu buzima bwanjye bwo muri iki gihe. Mubyumva neza, etape za mbere twari twavuze uko twari twabivuze mbere, byose bijya muri etape ya mu ntuza muri etape ya mbere muri lectio divina.
byari muri rusange texte contexte uko ngewe nakwinjira muri iyo contexte ariko noneho hano utangira kwinjiramo no kuvuga uva hanze winjira muri wowe kugira ngo ujye gushakisha uburyo muri iyi texte mu magambo ari ahangaha mu nyuguti ziri ahangaha ubutumwa burimo ushobora kubuhuriramo na nyirabwo. Ni iki texte ishaka kukubwira niba urwaye n'urugero Nyagasani urashaka kumbwira iki muri izi nyuguti niba urwaye wenda ushobora kuba uri kunyura mu bihe bikomeye cyangwa se ibihe byiza kwibaza uti ni iki Imana ishaka kumbwira njyewe ubwanjye muri ibi bihe ndimo. Ibyo ngibyo bigufasha kudatangira guta imbaraga hirya no hino uvuga ngo biratubwira biriya cyangwa biriya byahe na hehe, oya wowe ubwawe uribona gute muri iyi texte. Donc uvuye kuri texte na contexte ubwabyo rwose nk'ikintu materiel, uri kwibaza uti ni iki texte ishaka kumbwira, nko kuvuga uti Nyagasani urashaka kumbwira iki. Intambwe ya gatatu ni yindi kubwe noneho naho wongera ukabaza uti ni iki noneho njyewe nshaka kubwira Imana, ni iki ngendeye kuri iyi texte, ngendeye kuri iri jambo numvishe njyewe nabwira Imana. Hari igihe tugira igishuko cyo guhita dutangira kuvuga tutabanje kumva. Icyo kimwe mu direction divine dufasha no kubanza kumva, ukumva icyo Imana iri gushaka kukubwira muri iyo texte. Noneho wamara kucyumva noneho nawe ukavuga uti none se njyewe niki nabwira Imana, niki nabwira Imana maze gusoma iyi texte no kuyumva maze kumva ivanjiri. Ushobora gusanga wenda uri kuyishimira, ushobora gusanga uri kwibaza aho yagiye, futi Nyagasani ko ntabwo nkubona. Iyi texte umaze gusoma wenda nk'ivanjiri Yesu ari kuvuga ati hasigaye igihe gito isi ntizongere kumbona. Tiens, donc waragiye sinyikubona, ibintu nk'ibi. Ushobora gusanga uri kwitangarira uvuga uti Nyagasani uri igitangaza kubera ubuzima uri kubamo, kubera ibintu umaze kumva muri texte. Aho Imana ivuga iti ndagiye kandi nzi neza ko aho nzaba ndi namwe muzahaba. Ukayitangarira iyo Mana idashobora gusiga abantu bayo gutyo. Ushobora gusanga ibitangaza byayo mu buzima bwawe bikurenze, ugatangara ugendeye ku ijambo wumvishe rimwe cyangwa biri muri texte uri gusoma. Ushobora gusanga urimo no kuyisaba, bisaba imbabazi n'urugero wenda ku byo utashoboye gutunganya bibindi. Ushobora gusanga uri kuyitura ubuzima bwawe cyangwa uyisaba ikintu cyihariye. Iyi ntambwe ya gatatu irakomeye kubera yuko ni hano uvuga uti niki noneho njyewe ngendeye kuri texte ku ijambo maze kumva cyangwa maze gusoma, niki nabwira Imana, niki nshaka kubwira Imana. Ushobora gusanga uri kuyisaba kukumurikira mu bihe uri kunyuramo, kumva texte kumva uvuze uti iyi texte irimo kunyereka ko ibindi kunyuramo nkeneye imbaraga z'Imana, nkeneye ko imbaraga Imana imurikira. Iyi ntambwe ya gatatu ikintu igufasha ugendeye no kuri ya kabiri, ku ntambwe ya kabiri yo kwibaza uti niki Imana ishaka kumbwira muri iyi texte. Noneho wagera ku ntambwe ya gatatu uvuga uti njyewe noneho niki nabwira Imana muri iyi texte, ngendeye kuri iyi texte. Iyo uzihuje usanga byose biragenda noneho bikagufasha kwimenya. Ibyo ngibyo nibyo bintu bigufasha kumenya aho uhagaze mu buzima bwawe, mu isano ufitanye n'Imana uyumva, ariko noneho no kuba ushobora gushyira mu magambo nyayo icyo ushaka kubwira Imana, uyishimira, uyisaba, cyangwa unayijujutira uvuga uti Nyagasani wagiye hehe. Hari igihe abantu bashobora kuvuga bati Nyagasani ko ntakubona, ntugatinya nabyo kubivuga.
niba kuko utari kumubona ntugatinye kubivuga. Nicyo ushaka kubwira Imana ugendeye kuri texte ikuri imbere. Intambwe ya gatatu rwose irakomeye kuko ni ahantu wiyinjiramo ugendeye no ku buzima uri kuba mugendeye no ukabihuza n'ijambo Imana iri kukubwira, noneho ugashobora kwiyubaka, ugashobora kumenya aho uhagaze, ugashobora kumenya uwo uriwe, kandi ukabishyira mu magambo cyangwa mu bitekerezo byubatse. Ikindi y'intambwe igufasha ni ukutanyanyagiza imbaraga zawe ujya kwibaza ngo ese iyi texte irashaka kubwira iki bariya, iyi texte ivanje ashaka kubwira iki bariya n'abandi, aho wabanje wowe kureba icyo ishaka kukubwira, kugira ngo nunaseruka cyangwa usohotse cyangwa se icyo bitavanga useruka ufite icyo usohokanye, ufite ijambo, ufite icyo uvuga uti Nyagasani Imana namvisha ijambo ryayo kandi nanjye naganeye nayo twavuganye biyambwiye ibi nanjye nyibwire. Aho kugira ngo urebe mbere na mbere hirya no hino, aho ukabanza ukigarukaho ukareba isano ufitanye n'Imana naho igeze, noneho nyuma yaho ukavuga uti aho ngaho noneho ukavuga uti mfite ikiganiro n'Imana yambwiye nanjye ndayibwira. Intambwe ya kane muri Lectio Divina ushobora kwibaza nanone uti iyo ugeze aho ngaho umaze kureba texte ubwayo nka texte isanzwe na contexte yayo, urayumvishe amagambo utazi urayabajije, uribajije uti texte n'iki ngiyewe ubwanjye ishaka kumbwira, urongeye uribajije ku ntambwe ya gatatu uti none se ngendeye kuri iri jambo n'iki ngewe nabwira Imana. Intambwe ya kane ni ukwibaza uti n'iki gishya noneho, kuvuga iyo ni intambwe nayo ikomeye kuko muri iyo meditation yawe muri uko gusirikana kuri iryo jambo ry'Imana uravuga uti n'iki gishya iri jambo ndi gusoma cyangwa kumva rinsigiye cyangwa rinzaniye, ryamfasha guhindura iki cyangwa guhinduka mu biki. Nk'iyo ntambwe, iyi ntambwe mfite igufasha kongera mbese ni nko gukora resume ya ziriya eshatu zibanza, kuvuga wumvishe ijambo n'icyo rivuga mu buryo bwabyo busanzwe, icyo rikubwira uriheraho ugira icyo ubwira Imana, noneho uko ugenda utera intambwe gutyo uravuga uti ibi ngibi nagombye kubihindura, ahangaha nagombye kugira icyo mpindura. Iyi ntambwe ya kane aho uvuga uti ni iki gishya iri jambo ndi gusoma cyangwa kumva rinzanira cyangwa ryamfasha guhinduka mu biki, noneho kwinjiza mu mateka yawe, ikwinjiza mu mateka yawe ukavuga uti ariko njya nijujutira Imana, cyangwa se intambwe ya gatatu inyeretse ko hari aho ngomba gusaba Imana imbabazi, cyangwa se ko hari aho nyishimira kandi ntabwo bijya bikunda kumbamo cyangwa nkayitangarira kubera ubuzima bwanjye. Ushobora kwibaza muri iyi ntambwe ya kane impamvu utajya kubibona. Ushobora gushakisha ahantu hose mu buzima bwawe haguha kwishima cyangwa haguhaye kwishima, ukabitangarira ukavuga uti Nyagasani biratangaje ko iri jambo ryawe uyu munsi rivumbuye muri ngewe ibyishimo ubundi ntari nsanzwe nzi ko ngira, cyangwa bivumbuye emotion ntari nsanzwe nzi ko ngira. Muri icyo kiganiro cyawe n'Imana ukagenda ushakishamo agashya, ushakisha ikintu gishya, ikintu navuga de nouveau mu buzima bwawe. Ushobora gushakisha ahantu hose mu buzima bwawe haguha amahoro. N'urugero, mu gihe wibwiraga yuko ubuzima bwawe bubabaye cyangwa icyo ugasanga hari ahantu ujya ugera ukagira amahoro, wareba neza ugasanga bifitanye isano n'uburyo bwawe bwo gusenga, wenda n'inyuma y'isengesho, n'imbere yaho se, cyangwa se n'igihe wicaye mu kiliziya, cyangwa se n'inyuma ya misa. Ni nko gusa n'uwivana mu kajagari ukongera kugenda wiyegeranya ugashakisha utwo tuntu duto dutoya tugenda tugufasha guhura n'Imana. Mu gihe wibwiraga ko uvuga uti Nyagasani ko ntakubona uri hehe, ukajya kubona ukabona muri bwa buzima bwawe buto butoya mu tuntu duto dutoya Imana ahubwo irahari kurusha n'igihe utabitekerezaga. Ibyo bigufasha rero kurushaho kubaho wizera. Hari
cyo mwavuze na Sebastien numva yakivuze avuga ati promesse cyangwa se icyizere cyangwa se isezerano cyangwa iki, ibyo byose bikura uko ugenda ugirana isano n'Imana, ugenda uvuga uti mbese n'iki wambwiraga, n'iki washaka kumbwira sinshobore kubyumva muri kirya gihe. Ushobora kwibutsa ibihe wowe wibwiraga ko ibihe wabayemo wibwira ko byakurangiranye, nyamara Imana ikahakuvana ukavuga uti tiens, hariya nahabonye ukuboko kw'Imana. Ibyo byose uko texte yagiye biguha. Ushobora gusoma ijambo ry'Imana, ushobora gusoma ivanjiri ikagufasha kubona mu bundi buryo usanzwe ubana n'Imana n'uburyo Imana iza mu buzima bwawe mu gihe utabitekerezaga. Izo ni intambwe nke mvuze mu magambo make ya Lectio Divina. Hariho ibitabo ntazi umubare wabyo, ngerageje kubabwira mu magambo make ngewe uko iyo ninjiye muri iyo nkeneye kuvuga ni ngiye gukora Lectio Divina, cyangwa se wenda mu gitondo mvuga ni ngiye gukora meditation ku ijambo ry'Imana ngendeye kuri Lectio Divina, uko mbigenza kubanza ngasoma texte nkayumva, nkumva aho ivugana, nkumva aho iva, nkumva context yayo, ubundi narangiza nkibaza nti iyi texte ni iki noneho iri kumbwira ngewe ubwanjye. Ubundi narangiza navuga nti ngendeye kuri iyi texte nabwira iki Imana, nayishimira iki, n'iki texte irimo kumfasha kubwira Imana kuri uyu munsi cyangwa muri iki gihe cy'ubuzima bwanjye. Noneho intambwe ya kane, nkinjira noneho mu buryo ndi kubaho, mu mateka yanjye cyangwa se mu byo nkora, mu bo nganira nabo, muri famiye, mu nshuti, muri pastoral. Nkavuga nti donc ni ukuvuga ngo hari igishya nshobora gukora mu buzima bwanjye, hari icyo nshobora guhindura mu mikorere cyangwa mu mitekerereze cyangwa mu buryo mbaho, ngendeye kuri text, ngendeye ku ijambo Imana imbwira. Aho ngaho niho ushobora gushimira Imana ukayibwira uti Nyagasani, ijambo ryawe uyu munsi ryampaye uburyo bushya bwo kumva ibintu no gutekereza. Ubwo ni uburyo rusange, izo ntambwe nke. Ariko noneho ushobora kwibaza uti izo umuntu arazumva mu buryo teorike, ariko se ngaho gerageza kubishyira mu ivanjiri tuzasoma ku cyumweru numve. Ndagira ngo nkeka ko abenshi wenda ari ahangaha ari byo mwibaza. Ivanjiri tuzasoma ku cyumweru ni ivanjiri nyine nababwiye ko ari muri Yohani twayivuzeho, ndetse Renovat yayivuzeho mu buryo burambuye, aho Yezu donc atangira abwira intumwa ze ati niba munkunda koko muzubaha amategeko yanjye. Ni nyuma yaho donc ubwo urebye ya etape ya mbere, intambwe ya mbere cyangwa etape ya mbere muri Lectio Divina, aho bibaza uti iyi texte irashaka kuvuga iki, context yayo ni iyihe. Biroroshye kuko iyi texte nkurikije intambwe tumaze gutera ibyumweru ngira ngo 2 cyangwa 3, ni nyuma yaho Yesu yogeje ibirenge intumwa ze, ni nyuma yaho azibwiriye ko agiye kugambanirwa, ni nyuma yaho babwiriye ko agiye kugenda, bakamubaza batugiye he, nawe ati ngiye kwa Data, atari ko ntimugire ubwoba, ngiye kubategurira imyanya kandi nzagaruka mbatware, kuko aho nzaba ndi nifuza ko namwe ariho muba. Ya promesse. Kongera kandi ati cyo muzasaba Data cyose mu izina ryanjye nzagikora. Akaba bigishije kuri isano cyangwa iniri hagati y'Imana se na Mwana, donc na Yesu. Ariko bakababwira ati mupfa kugisaba mu kwemera, mupfa kwemera. Noneho akagira ati aribyo twumvishe tuzumva muri iki cyumweru mu ivanjiri, niba munkunda muzubaha amategeko yanjye. Ati nubwo mwibwiraga ko mugiye gusigara mwenyine, mumenye ko mutari mwenyine, kuko nzasaba Data abahe umuvugizi, ubu ni Roho nyir'ukuri isi idashobora kwakira. Akabwira ati hasigaye igihe gito, isi ntizongere kumbona. Ati ariko kandi nzi neza ko unkunda azakundwa na Data, kandi nanjye nzamukunda kandi nzamwireka. Iyo ni ivanjiri, amagambo arimo hano yose turayumva, context yabyo turabyumva,
arababwira ati sinzabasiga muri imfubyi. Amagambo yose turayumva, igisigaye no kwibaza uti okay, n'umuntu utazi Yezu cyangwa utazi icyo ashobora gusoma iyi text akabyumva icyo Yezu ashaka kuvuga, naba ari kubwira inshuti zawe agira ati ngiye kugenda sinzabasiga mwenyine. Ariko se ukibaza uti antiya, njyewe nka Theogene, njyewe nka Ndikumana, njyewe nka Edith cyangwa se Sabasi cyangwa Uwamahoro cyangwa Henri cyangwa se Niyonsenga, ndi gusoma amazina yanyu ndi imbere, njyewe iyi text none iri mirambwira iki? Njyewe nk'umukristo none irambwira iki? Mu yandi magambo, Imana irashaka kumbwira iki? Yesu arashaka kumbwira iki abinyujije kuri Yohane? Muri kino gihe cya corona arashaka kumbwira iki mu mateka yanjye, mu buryo bwanjye bwo kubaho no gukora? Ati niba munkunda kuko muzubaha amategeko yanjye. Aravuga biroroshye kumva amategeko nayahe. Amategeko menshi tuzi ko ayahinira muri abiri: ukunda Imana na mugenzi wawe nkuko wikunda. Ukavuga uti ibi birashaka kumbwira iki mu buzima bwanjye bw'uyu munsi? Birashaka kumbwira iki? Ese koko nkunda Imana ngakunda bagenzi banjye? Niba Yesu avuga ati unkunda azakundwa na Data, nanjye nzamukunda kandi nzamwereka, ese iminsi yose koko urwo rukundo ngerageza kurubaho nkuko nagombye kurubaho nk'umukristo? Aho ngaho niho ngera nkaba navuga nti iki kibazo kirakomeye. Aho ngaho ndi kwibaza ibibazo, ariko ntabwo ndatangira kugira icyo mbwira Imana. Akavuga ati hasigaye gito ntimuzongere kumbona, ariko nimukuke umutima, Data azabaha umuvugizi, Roho w'Imana. Ukavuga uti ziriya ntumwa yaravuga ati hasigaye gito ntimuzongere kumbona, zikuka umutima. Ese njyewe nta igihe twese hari igihe ukuka umutima ugahamuka ntiwibuke no gutabaza Imana? Nyamara tukibagirwa ko Yesu atubwira ko azorohereza Roho w'Imana nk'umuvugizi. Ati sinzabasiga muri imfubyi kubera urukundo. Aya magambo njyewe arambwira iki? Iyo uri gusoma iyi text y'Ivanjiri yakubwira iki mu gihe waba uri imfubyi? Yakubwira iki mu gihe waba uri imfubyi cyangwa se ufite ibindi bibazo muri famiye? Yakubwira iki mu gihe rimwe na rimwe waba usanga Imana hari aho yagusize wenyine, cyangwa igasa n'igutereranye mu buzima bwawe cyangwa mu buzima bwawe? Ayo magambo ukagenda yegeranya ukashaka Ivanjiri iri gushaka kumbwira icyanga. Nubwo ngiye mwebwe abanyemera muzambona kuko ndiho, ariko namwe mukazabaho. Ukaba umwanya wo kugerageza kwigaruraho ayo magambo ugashaka icyo ashaka kukubwira. Ku ntambwe ya gatatu noneho nibwo uvuga uti Nyagasani, hariya numvishe ko ushaka kumbwira iki? Numvishe yuko ushaka kunyibutsa ko gukunda ari itegeko kandi ko ari inshingano y'uwemera Kristo wese. Umugeze ku ntambwe ya gatatu uri kuganira n'Imana. Numvishe yuko ushaka kumbwira ko ntagomba gukuka umutima, ko n'igihe nyuze mu bigeragezo nkasa nkaho nari kukubona ubuhari, kubera ko hari promesse yuko uri kumwe natwe igihe cyose kandi ko tukwemera. Numvishe yuko uri kumpa ijambo rimfasha kwizera, ariko hakaba hari n'icyo nanjye nshaka kukubwira. Ndashaka kugusaba imbabazi kuko ntabwo nkunda nk'uko ukunda, nk'uko bidusaba. Ndashaka kugushimira kubera yuko uri Imana ikunda, uri Imana igira impuhwe. Uratubwira uti ntabwo nabasiga nk'imfubyi, utwemerera umuvugizi, umufasha. Ukagira ibyo ushimira Imana kuri ubwo bufasha bwa Roho Mutagatifu. Ukareba uburyo Roho Mutagatifu kuba hafi mu buzima bwawe bwa buri munsi. Ukareba uburyo Roho Mutagatifu aguha inspiration hahandi we wumvaga deja ubuzima bwahagaze. Ushobora gusanga ushaka kuyibaza aho ijya, ukabaza Nyagasani, ndi kubibona neza yuko utubwira yuko ugiye no mu buzima bwanjye, wenda ukavuga uti no mu buzima bwanjye ngiriye experience yuko numva hari igihe udahari.
ariko ngushimiye yuko iri jambo ryawe ryongeye kumbwira kandi rikanyibutsa yuko uba uri kumwe natwe igihe cyose ntabwo tugomba kugira. Ukinjira mu kiganiro kimeze gutyo n'Imana ugendeye kuri texte nk'iyi ngiyi, iyi vanjiri y'uyu munsi, y'iki cyumweru ugiye kuza. Noneho ukibaza uti se ko numvishe ibyo Imana imbwira muri iyi vanjiri, aba nanjye ngize icyo nyibwira, ubu se ni igiki gishya noneho mvanye ngendeye mu mateka yanjye, ngendeye mu byo mbamo, aho ngaho utangiye gukora icyo nakwita nka lecture de ta vie, nibwo ubona ukuntu bya bindi wibwiraga yuko wowe bitakubaho ahubwo bikubaho, bya bindi wibwiraga yuko Imana hari igihe gusiga, nyamara Imana ihora iri mu buzima bwawe. Imana igasa naho yongera kukubwira iti ubundi ntaho nagiye ndi kumwe nawe, ahubwo wowe hindura uburyo bwawe bwo kubona. Hindura uburyo bwawe bwo kubona, ukavuga uti wenda ngo nagombye guhindura uburyo bwo kubona la présence y'Imana mu buzima bwanjye. Imana ntabwo izihinda, iza mu buryo bworoheje, muri wa muntu telefona akanyifuriza umunsi mwiza, muri wa muntu duhurira ku muhanda tukaganira akambwira bonjour. Nko muri utwo tuntu twose ugasanga ukavuga uti ngomba guhindura uburyo bwanjye bwo kubona rwa rukundo rw'Imana, sinshakire mu bidasanzwe, ahubwo ngashakira muri cya kiganiro ngirana n'abana cyangwa se n'inshuti muri famiye mu gitondo mbere yuko tujya ku kazi. Ugasanga muri utwo tuntu duto dutoya afite niho la présence de Dieu yigaragaza muri wowe, mu gihe wowe wari urimo kuyishakira mu bidasanzwe, cyangwa se mu gihe watekerezaga ko kugaragaza urukundo ari ukoherereza je sais pas amayero umuntu runaka, ahubwo ugasanga muri twa geste dutoya kuko umwana aza gusanga ukamwakirana impuhwe, ariho ya Mana yigaragaza. Ugasanga iri jambo ivanjiri n'ingi aho bavuga bati Yesu basezeranye umuvugizi Roho Mutagatifu, ugasanga ikigusigiye no kugira indi vision ku rukundo rw'Imana, indi vision kuri présence du Saint-Esprit, indi vision ku buryo ubona ibintu n'uburyo wibona ubwawe, noneho ukagira n'indi vision mu buryo navuga mu mushyikirano wawe n'Imana. Izo ni etape enye ushobora kugenderaho ugerageza kureba donc icyo isomo cyangwa se ivanjiri ushaka kukubwira. Bizera yuko mu minsi izaza tuzagerageza nanone gukora nk'ibyumweru bitatu, abantu bagerageza kuyipuratika, noneho nyuma yaho tukazajya kuri etape yindi ikurikira, cyangwa se mu bundi buryo wenda ku nshuro ya gatatu cyangwa ya kane tuzareba. Ariko nagira ngo mu byumweru bigiye kuza tuzakora exercice y'izi ntambwe, texte na context. Ku ntambwe ya mbere icyo texte ishaka kukubwira wowe ubwawe mu izina ryawe, ku ntambwe ya kabiri icyo wowe ushaka kubwira Imana ugendeye kuri texte umaze gusoma, ndetse n'icyo iyo texte yaguhinduraho, yagufasha guhindura mu buryo bwawe bwo kubaho, bwo kubana n'abandi no kugaragarira cyangwa se no kuberaho abandi. Ndumva narekera aho ngaho, namwe nkabareka mukagira icyo mumbwira. Uyu munsi nta nama mfite, nta ntuza mfite mbere mfite saa 2, ni ukuvuga ngo dushobora gufata indi minota ishoboka, demi cyangwa se minota ishoboka. Murakoze cyane. Ubwo uwashaka kugira intervention ndumva yashyira urutoki hejuru nk'uko bisanzwe. washaka kugira intervention ubwo yabanza akavanaho mikoro noneho akavuga ngira ngo cyangwa ufite ikibazo n'ikibazo umuntu ashobora no kubaza. Sabasi ntabwo ndi kubona aho umuntu azamura igikumwe. Ntacyo ushobora kuvuga, si ngombwa uvanaho, ashobora gukuraho mikoro agatangira akavuga nta kibazo. Turakumva ntacyo nabaze ni bon. Yewe nashaka gushimira Padiri ko nibwo bwa mbere participe kuri iyi conference cyangwa se kuri iyi partage.
anyibukije ibintu bikomeye cyane, ibintu nabikoraga kera ariko ubu ntabyo nari ngikora kera ntaragira responsabilité nyinshi. So aramvuguruye, ni ukumushimira kuko anteyemo izindi mbaraga kongera kunyibutsa icy'ingenzi. Nkaba nahise ntekereza nk'iyo turi kuri ayo magroupe ubona hazi ibintu byinshi cyane kuri groupe nk'uku nguku, ukaguma aho ngaho usoma cyane cyane nk'abadukorera meditation, hari za ijambo ry'Imana rya Padiri Jeremy buri munsi riza, irya Sœur Immaculée, umuntu akaguma kuri iyo nivo yo kumva ibyo batubwiye, ukanezerwa uti numvise ijambo ry'Imana, dore na message bampaye niyi, ubwo ukabura vuyeho ugiye mu kazi birarangiye, ariko ukagenda ufite agatima uvuga uti ijambo ry'Imana ry'uyu munsi naryumvise. Kujya rero in deep nk'uku nguku mu by'ukuri ni ikintu cy'ingenzi kandi biranshimishije cyane, byongeye kunyibutsa ko ngomba gusubira ku ivuko, gusubira hariya kugira ngo njye mfata umwanya. So iriya etape ya 4 n'iya 5, iya 3 n'iya 4, urakoze cyane kongera kumvugura no kunyibutsa ko ngomba kwiha agaciro. Merci. Nawe urakoze. Hari ikintu uvuze numva cyiza n'abandi wenda cyafasha abandi cyane. Hari ikintu gikomeye tugomba kwiga muri no periode muri systeme ya communication. Ushobora kujya kubona ukabona ku munsi ubonye message zirenga nka 40, noneho ugasanga ahubwo urafata igihe usoma, ugasanga muri za message zose finalement nta n'icyo ukuyemo, kubera yuko byari byinshi cyane. kandi ubundi wenda ninjiye mu yindi domaine ya philosophie. Cerveau yacu ikora mu buryo buri ikenera system, ikenera ni systematique. Iyo uyihaye ibintu byinshi, ibintu byinshi bimera nka kwa kundi ufashe ibiryo byinshi ukagira bikakuniga, ntibimanuke ntibinazamuke. Ni byiza vraiment gufata igihe cyawe ugakora ntuzashuka uti ndasoma ibi cyangwa inyigisho ndayumva isaha, iriya nyumva isaha, noneho ukabona umwanya wo kuba message kuba digere. Ariko ikindi kintu uvuze numva munze kandi gikomeye, no kuva muri passivité umuntu akinjira muri activité. Passivité mvuga ni ukuntu donc twakira texte zose tukazumva. Yego. Kandi ijambo ugasanga umuntu ntajya agira igihe cyo kujya kwisomera iryo jambo. Kuko hari undi muntu ugomba kuri gusomera buri gihe akanari gusobanurira. Exactly. Ikintu rero gikomeye ahangaha iyo ugiye muri bya Lectio Divina cyangwa se izi systeme nyanga ko ari nayo ide nziza, iyi groupe mwagizeho ide. Kiza ni ukubaha aho kugira ngo umuntu aguhe ifi, ni bimwe tujya tuvuga kugira ngo umuntu aguhe ifi, naguhe metode yo kujya kuyirobera. Noneho nawe ugire courage yo kuvuga utoke, aho kugira ngo umuntu aze ame ibyo gusa. Ni byiza ko umuntu ambwira uko atekereza ibintu, ariko nta dogme irimo, donc ibyo nkubwiye na interpretation spirituelle, ariko ushobora kugendera kuri interpretation nawe ukagira ukama interpretation yawe kandi ikaba ari plus forte kurusha n'yanjye. Ikiza kirimo nuko kuva kuri passivité winjira muri activité, nuko umuntu arakwigisha cyangwa se nawe ukajya mu nyigisho wabanze gusoma iryo jambo, none icyo akubwiye ahubwo kikaza cyuzuza ibyo wari watangiye, kugira ngo ufate utwo dukeya gusa umuntu akubwiye, noneho ubwo nawe ukagira icyo wiyongereraho mu buryo bwawe bwo gusoma ijambo ry'Imana, mu buryo bwo kuvuga uti texte ndayumva gutya, context yayo ndayumva gutya, texte irambwira ibi ngibi, yigendeyeho nanjye ndumva nabwira iki ngiki Imana, kandi iyi texte iramfasha guhinduka muri ibi ngibi. Akaba ari etape précis. Igihe cyose usomye ijambo ry'Imana waba ushaka gukoresha iyo systeme ya Lectio Divina, ni forme activité mu buryo bwawe bwo gusoma ijambo ry'Imana, atari ukumva gusa iby'abandi. Merci beaucoup.
nanjye wenda icyo nakongeraho ni binyukije Kamenero Tete twageze mu minsi ishize aho twakoze traversée du désert umupadiri atubwira iza croissance spirituelle ku buryo umuntu ava ku bwana akagenda akakura njye ndumva n'iyi pratique rero izadufasha cyane muri urwo rugendo rwo kuba umuntu yakumva ijambo ry'Imana akaryinterpreta akurikije izi etape enye. Gusa icyo ntekereza wenda padiri yatugiraho inama ni iki ngiki twabonye chance yo kubona umunsi wo kuwa kane ariko ntekereza ko umuntu abikoze une fois par semaine nta kintu byaba bimaze numva ari ikintu cyagombye kuba buri munsi chaque jour. Est-ce que inama ko twajya twinterpreta dukora iyi procédé kuri Evangelie y'umunsi tubona buri munsi cyangwa se umuntu yafata aho hazara akongera akanasoma ibyiza nibiye? Ngewe rero ntabwo mbabeshya ntinya gutangira ibintu umuntu atazashobora. Hari igihe ubwira abantu nk'uku mukagira ikintu kimeze nka donc ntabwo ari byiza kwajisa par emotion, il faut kwajisa par logique. Ni ukuvuga iki ushobora kwiha gahunda ngo ibi ngiye kubikora buri munsi. Experience mfite nuko uzabikora icyumweru ariko icyumweru cya kabiri uzatangira kubona impamvu zo kubihagarika cyangwa kubisubika kuvuga uti roho mutagatifu azamfasha ariko ibyo c'est émotionnel kuko imbaraga zawe nazo zigomba kuzamo. Niyo mpamvu na mbere tuvuga arambwiraga reka dufashe ibana y'icyumweru kuko ifite continue logique buri gihe muri liturgie. Ni ukuvuga ushaka kubikora buri munsi yabikora ariko nimushaka kubikora buri munsi nka groupe muzagera aho ngaho mubone musigaye muri 2 cyangwa 3. Oya ntabwo byashoboka. Groupe no navuga personnel jewe. Personnel. Donc niyo mpamvu nabagira inama nkababwirane iyi ngiyi ni icyo nita nubwo dukorera muri groupe ariko muhe n'umwanya cheminoma personnel. Umuntu wumva bimufasha navuga ati ngiwe nihaye iminota 30 mu gitondo hari noza twigeze kuri ikintu ushize ya noza cyagihe ngira ngo Sabas yari arimo yari ya Norbert yari niwe nabonye invitation nyijyamo donc wenda yavugaga mu bijyanye na business n'iki ariko abantu yavugaga ati ari ikintu yavugaga nje nkizi kuva kera kuko ndagikora buri gihe no mu gitondo iyo mbyutse nkora kino urugero. Ushobora kubyuka mu gitondo uhita usimbukira mu ipantaro ujya ku kazi ibyo ni kimwe. Ushobora kubyuka mu gitondo ukabanza ugafata iminota 30 yo gusenga yo kwicara hamwe ugasoma ikintu runaka ugasoma n'ikawa harabona bwira ngo usoma igitabo akavuga ati ariko nsoma n'ikawa. Donc iyo minota 30 ushobora kwibuka utariko iyi minota lecture divine ushobora gutekereza kuyigira igihe kirekire ariko ushobora no kwiha iminota mike ushobora kwiha iminota nka 15 abo tese muri 5 minutes cyangwa 10 minutes nta kuntu mu gihe cy'isengesho ryanjye nagira texte cyangwa l'evangile du jour nkayitekerezaho mu buryo bwanjye personnel none icyo gihe ugenda ukura personnellement. Ambete hano ikintu umuntu awagamije numva ari na cyiza mu byo mu butumwa bumwe abantu bagomba kugira ntabwo ari ngombwa icyo groupe ubundi yagombye gufasha umuntu no gufasha buri wese gukura. Iyo buri wese atangiye gukura personnellement spirituellement na groupe irakura spirituellement kuko icyo gihe iyo muhuye noneho partage iba ifite imbaraga kurushaho. Rero umurikije Sabas byari kumbaza nambwira ni bavugaga ibyo bya croissance spirituelle kubijyanye na meditation kugira ngo mutabigira rule mugire iyi système wenda yo kumedita kuri l'évangile du dimanche. Noneho muhe n'umwanya partage personnel donc plutôt noza méditation personnelle bitabujije ko en dehors ya organisation ya groupe abantu babiri cyangwa batatu bashobora kwiha gahunda yo kumedita donc yo gukora lecture divine buri munsi iyo ngiyo no organisation personnelle nk'abantu bashobora kuvuga bati twebwe tuzi yuko wenda par exemple turakorana ndibuka hari nk'abantu bajyanaga ku kazi ariko buri gitondo batwaye iminota 40 noneho buri gitondo bamaze imyaka 25 ubwo ni témoignage batangaga buri gitondo bakoranye imyaka 25 bajyana ku kazi presque buri gitondo bakoraga lecture divine.
iyo minota yabo yabagendera gutyo bageraga ku kazi vraiment bamaze gukora meditation de la parole bien sûr baga bayiprepare na mbere gato ariko iyo partage ikabafasha. Donc hari n'uburyo abantu bashobora kwiorganiza gutyo mu buryo buri simple bakaba bajya no kuri telefone bakavugana nabo bati iyi texte yo wayumvisha ute, iyi texte urayibona ute, ariko urumva ko organisation navuga interne muri groupe yego, ariko organisation nanone aho abantu bashobora kuvugana bati twebwe twaboneka saa 3 abandi bati saa 12 abandi bati saa 1, ariko ari groupe gato k'abantu buri cya batatu babishoboka mu buryo bworoshye. Ndumva nta wundi ufite ikibazo cyangwa ahari Christelle. Christelle active micro yawe tuko maganze. Ndabanje gushimira padiri adufasha mu gukura mu jambo ry'Imana, ndashimira n'abadutumiye ko n'ubwa mbere ushaka kuza muri conference. Icyo nungutse rero nabonye yuko iyo ijambo ry'Imana twayumvise kuva dutanga ubuco bwenge tuja mu misa imisi yose, ariko umwanya munini twararyumva ijambo ry'Imana tukarirabisha ku bandi. Umwanya munini tukayasha ntitugirabishe bigatuma tudatera imbere. Ubu rero icyo numva umengo mu buzima bw'iwanje ngiye guhindura kuri nabikora, ariko numva ko ntegerezwa kubiha umwanya munini cyane mu buzima bw'iwanje no kurirabisha kuri jewe kugira ngo ivyamwe ashoboye kwama bifashe uwo muntu n'uwo muntu ashobore no kunyigirako. Dusubiye kuri evanjiri ya Jean nabonye kungene kugira ushobore kuronka Roho Mutagatifu ukungene ngo si ibintu byose ngo si tutakoze tutamabwirizwa utayaranguye hari ibyo udashobora kubona, nta kuri ushobora kubona. Muri ibyo byose bituma jewe nca nirabani muri aya mabwirizwa ikintu kimbuza ko Roho Mutagatifu agendera n'ikihe muri aya mabwirizwa. Urakoze n'umupadiri ugumane natwe umudufasha gusenga. Nawe urakoze, igihe mbishoboye nzajya mbafasha, ntabwo nababwira ko ari buri gihe, ariko igihe mbishoboye nzajya nkomeza. Hari undi uri usabye bara Claudine, pardon. Ariko ntuza mikro yawe ugomba kuyaactiva. Yego murakoze. Nanjye nishimiye ubu buryo bwo kwiga Bibiliya kandi ndabashimira ko wamwantumiye. Nagira ngo ngire icyo mbaza padiri dushingiye ku aho wavuze nko kugira ngo dufate amaverse mu mutwe cyangwa tubashe kuyafata nk'uko andi masengero abikora. Ujya kumva umuntu akigisha atanarebye no muri Bibiliya agahita avuga ati muri Zaburi runaka baravuga ibi n'ibi kandi atigeze anarera bamwe. Ni iki wadufasha kugira ngo hari naho wavuze ngo gusenga ushobora gusenga wifashishije ijambo ry'Imana. Hari igihe uvuga uti Imana yakishije nge ndashaka gukira, mbese nje nshaka gukira indwara runaka, ariko ndashaka kwifashisha umugore Yezu yakozeho agakira. Ibyo kugenda byose bibumbira hamwe, icyo nshaka kumenya ni uburyo wafata izo verse mu mutwe ugasenga yifashishije ijambo ry'Imana mu mutwe. Wabikora gute kugira ngo ubashe gufata izo verse zishobora gufasha umuntu mu isengesho? Ibyo bintu nibyo nibaza, ukatubwira methode umuntu yakoresha, uburyo twabifata, kuko ubona nk'abaporoso baturusha rwose kumenya Bibiliya kandi sinzi ikintu bakoresha. Watubwira neza icyo twakoresha? Cyo kiroroshye nuko bayisoma. Oya, kuyisoma natwe turayisoma nicyo kibazo, ariko ntabwo wambwira nk'aho Yezu yazuye Lazaro ngo mpite nkubwira umurongo uwo ari we verse umbwire kuva kuri uyu murongo kugera kuri uyu. Ibyo uvuga nibyo, hari uburyo bubiri nawe aporoso uvuga no bakurikira uzasanga hari uburyo bubiri.
nanjye nakibajijeho kimwe ni ukuba usoma bibiliya kandi ukayimedita nk'ubu ngubu twasomye mu mutwe wayo. Niba ni urugero ngiye kuguha nk'urugero, igihe tumaze nk'ibyumweru dukora meditasiyo dusoma ivanjiri ya Yohani, biroroshye kumenya icyo Yohani agenda avuga. nk'ubu ngubu uzi neza umuntu twari kumwe mu byumweru bishize azi neza icyo Yohani avuga muri 13, azi icyo avuga muri 14, azi icyo azavuga mu mutwe wa 15. Ibyo ngibyo siko bimeze umuntu ukurikira umunsi ku wundi. Noneho niyo mu buzima bwawe uri gukora meditasiyo ugakoresha izo texte biragufasha. N'urugero ngiye kuguha kugira ngo nkwereke ko biriya byo kuvuga ngo wenda muziverse mu mutwe ni par repetition et par habitude. Ntabwo ari ibintu biza ngo ntabwo ari ibintu biva harimo bibwira ko wenda biva mu ijuru bikaza bikakugwaho. Oya, yego, ugomba kuba waragiye usoma texte nsoma muri bibiliya nzi aho ziri. Niba umbajije par exemple uti umwana w'ikirara nzi ko ari kuri Luka wenda 15, kubera ko iyo texte nyizi nyikoresha kenshi, cyangwa se nzi ko iyo texte z'iki gihe n'iki mu gihe cy'umwaka, kubera ko niteguraho inyigisho nkategura meri. Izo texte nzi aho ziri kubera yuko nafashe igihe cyo kuzisoma wenda nazigawe. Ariko urumva ko vraiment ni habitude no kuba warasomye texte, sibyo? yego. Ikindi ni ukwitonda kuko muri kino gihe uravuze utabaporoso, nzi abantu nanone agenda agafata urutonde rw'imirongo nk'ijana nka 30, sibyo? Yego. Akavuga ati niba ndi kwigisha abantu muri mariage nzavuga iyi 20, niba ndi kwigisha abagize donc akazimemorize iyo mirongo y'verse, akazimemorize ugiye aho wajya hose izo verse wazibona. Noneho yamara kuzimemoriza akazikoresha. Icyo gihe nukurikira neza inyigisho nk'izo rimwe na rimwe nge ntanakunda cyane, uzasanga nujya muri ku cyumweru, iki cyumweru cya mbere ari gukoresha le même verse, ku cyumweru gitare même verse, ku cyumweru gikurikirana le même verse azakoresha, kubera ko nizo ziza byihuse. Donc umuntu avuga nkuko n'ururimi dukoresha. Niba nkanjye mu giframa aricyo nkoresha muri pastoral n'urugero, amagambo burya dukoresha ntabwo ari menshi cyane, kereka nk'iyo ndi kwandika nibwo nkoresha menshi ko njya no gushaka andi mashya. Ariko iyo ndi kuvuga mu buryo busanzwe burya ntabwo mu buzima busanzwe ukoresha amagambo arenze 1000. Yego, nayo ni menshi. Ngo kwereka ukuntu burya na Bibiliya rero ushaka kumenya iyo langage biblique niko nayita, nayo ni langage. Gusoma Bibiliya wajya ubona ikintu gikwenteresha ukavuga uti iri jambo narikoresha aha n'aha, uwo murongo ukawusurinya. Nusanga bari abantu babikoramo nyabyo vraiment uzasanga na Bibiliya yabo akenshi bisurinye iriho utuntu twa reference, tu vois. Ariko bigusaba kwicara vuremuka igihe ubonye umwanya, nkuko niyo ndi gusoma ibitabo runaka cyangwa ndi kwandika nshaka gukora publication, menya aho nshaka ibitabo, nkamenya ibyo nandika, nkamenya uwabivuze. Iyo ngiye muri conference ntanga za reference, donc n'abantu barabikora gutyo, gusaba ko wabisomye uzaho biri. Nkuko umuntu yakubwira ngo ariko nyago urugero rworoshye ngo ariko bishoboka bite kuri ya muntu azi Buruseli akamenya naho imihanda iri, akamenya aho tubari turi, akamenya aho metro zihurira, njyewe nkaba ntabyo nzi, sibyo? Abizi kubera ko aho hantu arahazi nyine yagiyeyo cyangwa afite experience cyangwa se izo metro arazikoresha, cyangwa se Buruseli ayigendamo mu gihe wenda niba wamaze imyaka 10 ariko ukaba utagenda muri metro ntabyo uzigera umenya. Ndabeshya se? Oya. Nuko ni même phénomène. Harimo ushaka kubwira ati bien sûr iyo ugize courage yo kubitangira ukanasaba Imana, nanone ntabwo tugomba gukuraho la grâce de Dieu cyangwa se n'impano y'umuntu ku giti cye, nabyo ntabwo tugomba kubikuraho. Ariko kubishaka ntabibone kubera ko wenda capacité ya mémorisation atari nini cyane. Harimo n'undi ushobora kubikora mu gihe gitoya. Ndibuka nigeze kugira abakolege bajyaga bicara rwose bakamara nk'iminota 30 barimo kujya baganira, donc baganira muri langage biblique, bati Imana iravuga ibi, cyangwa kumara gukoresha amagambo vraiment ya Bibiliya asanzwe dusanzwe tuzi kandi bavugana bisanzwe. Ariko izo ni za exercice twanakoraga kera turi no mu seminari, exercice zo gukoresha quand même quelque langage biblique. C'est ça. Voilà, numva ari
nta kintu nta nuza majike nta solution majike harimo gusoma Bibiliya nyine. Nyine ikibazo ni uko natwe Bibiliya turayisoma ariko nyine biratangaje ko baba bazi amaverse nyine cyane. Bibiliya rwose turayisoma, ibyo bavuga umuntu usanga yaranabinyuzemo byose, ariko nyine kutayifata n'icyo kintu, ubwo nibyo nibazaga nyine. Ushobora gusoma iyo usomye Bibiliya verse n'ubundi umuntu aba yarafashe ni verse yakoresheje no mu yindi circumstance. Nabwo nabyumvise. Nuba uyikoresha muri circumstances zinyuranye. Niba wenda wigisha nk'abana ukabuzaho Yezu yakira abana batoya cyangwa se ubukwe bw'ikana, niba wenda wigishije nk'abageni bagahitamo evanjiri tuva, donc uhita ubifata, urabifata ukabuzaho biri kuko ubikenera buri gihe. Okay. Umusefano ye muranyumva? Ndakumva. Padiri umusubije neza Claudine, kandi ndishimye cyane uburyo umusubije, kuko Claudine yabaje ikibazo gikomeye kandi vraiment toroshye kugisubiza. Claudine rero bariya barokore ubona yego taje twatangiye niyo bakoresha, ariko bakayikoresha ku buryo bwimbye. Muri iyi partage bo bajya kure plus bakagira n'igihe kirekire cyo gukurikira. Niho n'abatazi gusoma aragenda akicara akumva ibyo bavuga kandi akabishyira mu mutwe nizo nawe akabazizi. Ariko ni ibintu bakora igihe kirekire. Ntabwo uzasoma Bibiliya uri wenyine utakoranye partage n'abandi ngo ibyo bikujye mu mutwe, ntibishoboka rwose. Kandi nicyo cyiza cyabyo, urabona uko tuba dupartage gutya, padiri dupartage n'abandi twese tugerageza kumva, kuko hari abataraza kuvuga bataha ariko baraba bumvise. Igihe n'umwuka ubu twinjira burya, twinjiramo kandi ukaduha ubwo bushobozi bwo gukomeza kubikurikira. Ahubwo ndabashimira cyane ba Sabasi na ba Ari n'iyi groupe yose kuba iki kintu mwana gitekereje. Hari igihe twigira mu rugo gusa tukicara ngo turi gusoma Bibiliya ariko nta partage tugize gute dusangira. Uyu musangiro uko gusangira niko gutuma turushaho kumenya no kugira ngo umwuka utwinjiremo. Kubwiye n'ukuri, urabona igihe twatangiriye kuri Yohani, aha twatangiriye kwa Yohani 13, aho twatangiriye kugeza ubu kuri 15. Ndakubwiza ukuri ko ayo maverise byanze bikunze ubu yafite mu mutwe cyangwa muri twebwe twese. Ibyo bintu ni ibintu byiza, nkashimira groupe uburyo vraiment iki kintu cyatangiye. Ariko none nkababwira ntabwo ari ibintu umuntu avuga ngo twarabitangiye reka twirukanye, ni buhoro buhoro. Urabona na Yezu yatangiye ni imyaka 3 yigishije bari ziriya ntumwa ze, ariko kugira ngo zizatumve ziriya ntumwa ze zishakiraga ubukungu, zishakiraga ikintu cya bavuga bati Yezu nafata ubutegetsi natwe tuzaba turi ku ruhembe rwa mbere. Nabyumvise nyuma ari uko Yezu amaze kugenda. N'uyu murage agenda abaha wose, Yezu yageze ahubwo avuga ati ariko saba abantu uri kugisha mana yanjye ndabigenza ngiye ko batumva. Aha hanyuma niho ababwiye ati ntabwo nzabasiga muri imfubyi, nzabaha umuhoza, niwe uzabereka, niwe uzabekerera. Murakoze, ntabwo mvuga menshi. Yego urakoze. Ibyo uvuga nibyo rwose. Iyo nta partage biragora. Ndajya mbibona n'abanyeshuri iyo ndi kwigisha cyangwa ngira gute, hari ibyo uzanye ukababwira bikaba teorique, ariko iyo mwicaye hamwe umwe akakubwira icyo atekereza undi akavuga icyo atekereza, ni ntuza n'uburyo bwo kwa assimilation mu bundi buryo bwose. Ikindi mu gihe uri gusenga ntibikakubuze gukora reference ukavuga uti ariko uyu munsi ijambo nasomye Imana yashatse kumbwira iki. Tu vois, hari ugusenga udafite reference ukavuga dawe uri mu ijuru ukavuga ndakuramutsa Mariya, ni byiza. Ariko noneho no mu gihe usenga ukavuga uti Nyagasani uyu munsi wambwiye ko,
kandi uzabyumva ko burya mu baporotesite bagira iyo ntuza nyagasani utubwira ko tugira gutya na gutya na gutya na gutya duhe iki n'iki tivwa donc uburyo bwo kubakira isengesho ku ijambo ry'Imana kubakira isengesho ku by'Imana ikubwira kiriya kuri kiriya kintu ni ikintu positif kuko nibyo nababwiraga byo kuva muri passivité winjira muri activité yego kuresita amasengesho no kuvuga amasengesho ahubwo ugasenga ayo masengesho ukayagira yawe yego yabona ngo ukaba igihe uri wenyine ukaba wakwiyongereramo n'andi magambo rwose tuvuga isengesho vure muri giri ryawe ukava muri passivité ukinjira muri cadre actif yego numva ari ibyo urakoze undi waza ariko nsigaje iminota 4 dufite abantu babiri Jose na Ivor mu myaka Jose ikibazo akozwe reka ryose ikibazo cyanjye narebaga izi etape ukuntu nazihuza na priyeri ya Saint Ignace mwafasha kubihuza prière cyangwa wenda meditation gukora meditation idora priyeri ya Saint Ignace ni ikindi nacyo tuzakigeraho numva ikiza ari uko twabigira kuri nivo twaba tugumye kuri iyo nivo simple kuko nidukomeza muri ntuza cadre ya meditation de la parole byanga bikunda tuzagera no kuri meditation ignatienne amen ariko ntabwo turacyari mu ntangiriro kuko nubwo turi kugira gutya za etape n'icyari igihe byose bizageraho noneho bikamera dushobora kuba turi kuri etape handi ubwira umuntu twikera twigaga ngo rimwe gukuramo kabiri ntibishoboka ariko hari igihe bizashoboka Mugisha banje kwashimira ni juste gukenguruka kubera ko vous venez de répondre à une question jewe nshimira kugira iyi meditation mu gatondo niho mwanya buri mwiza kuri jewe ngeze kuri etape ya gatatu rero nicaranye na bariya batumwa na Yezu ariko aravuga ibintu tutumva atubwira ngo agiye kurungika umuntu wundi muntu curieusement inquiétude naifise mu ndwi heze niyumvira ngo mbega none ntishobora gutuma ukwemera k'umuntu guhinduka no ahubwo iyo ariko aravuga ibintu uri kumwe n'umuntu avuga ibintu utumva ugaragaza gushiramo attention nyinshi se nimviriye ndi kumwe n'abatumwa ko bituma umuntu agira attention nyinshi mugabo kubera ko atari bwigere bumva havugwa le Saint Esprit nkiyumvira nti none umuntu aca yifata gute voilà ubu ku mugoroba rero naronse inyishu muri iyo etape igira kane harimo icyo kwibaza ati none iri jambo ry'Imana rinyunguye iki donc j'ai appris yuko ndi kumwe n'Imana harimo ibyo ntashobora gutahura c'est vrai mugabo bigira igihe cyavyo umuntu akabitahura donc kwakengurukira cyane ko budufashije kugira izi ntambwe pour moi c'est vraiment très riche biranyunguye gose no gutera intege abavukanye turi kumwe muri groupe nukuri ndumva ari ibintu bigiye kudufasha cyane no kumenya ibishasha utarabanya amaverse numva no namuhumuriza ntabe inquiète uko tuzagenda tubipratika kenshi niko tuzagenda tubimenya ngi chapitre 13-14 turamaze kumva ibirimwo ngo Patrick abitubwira mu kanya mbaba kandi nimba bishoboka uri kwagira meditation ugafata feutre canke bic ugasurinya aho ubonye hagutushije ce sera un verset qui te marquera pour la vie simaka tufate chapitre ngo nkuyemo verset nda bloqué da retenir par cœur il est possible kuza ufata kamwe ko tugenda kugira meditation utobugeze yego ndabakengurukiye cyane rero gose mbwira n'umugoroba mwiza
donc ndumva igihe bishobora kugira uwo bifasha igihe iyo tuganira gutya ntabwo navuga ngo mu rwego rudasanzwe agenda atera agatambwe gato icyo nabagira kujya mufata igihe cyo kugira ijambo ry'Imana umwanya numva ari ikintu cyangombwa rwose kandi kigirira akamaro umuntu mu buzima kuko ubishoboye ukabikora mu gitondo cyangwa nijoro mbere yo kujya kuryama biragufasha kuko umunsi wawe hari igihe ubona ijambo rigufasha vraiment pendant la journée. Reka rero tuvuge isengesho ritoya twisunga umubyeyi Bikira Mariya kuko ni ukwezi kwe. Yego. Ndimo kubona kuri nuza kuri tableau harimo abashyizeho ndabona kuri profile nk'uyu witwa Gaella ndabona afiteho Bikira Mariya. Donc twisunge rero Bikira Mariya kugira ngo Bikira Mariya dufashe gukomeza kuzirikana iryo jambo. Bikira Mariya muzi yuko nko mu bukwe bw'Ikana yabwiraga babandi bavugaga bati se biragenda bitabwira ati mwebwe icyo babwira cyose mugikore. Nibyo yavugaga hari ibyo tuba tutumva ushobora kwibaza uti maze imyaka ngayo mfite imyaka maze imyaka 10 n'ingahe mu bupadiri ariko se nanjye hari ibyo ntumva aho najya ngo mvuge ngo numva ibi byose umuntu azamara imyaka na 40 ariko umupadiri yigisha umuntu ashobora no kumara imyaka yose yigisha ubuzima bwose ariko hari ibyo umuntu atumva ariko ikintu gikomeye no kugenda uvuga uti Nyagasani nyongerera imbaraga zo kubyumva buhoro buhoro. Donc ngewe ikintu mbona kenshi byiza no rimwe na rimwe no kugira niyo courage niyo humilité yo kubitira umubyeyi Bikira Mariya ukabyira umwe Bikira Mariya iti fasha kumva ibi ngibi. Reka rero tumusabe kugira ngo ajye tumurikira ajye dufasha muri urugendo rwacu rwo kumva ijambo ry'Imana mu kiganiro cyacu na Nyagasani natwe tugire courage igihe twumva twishimire ko turi kumwe n'Imana no mu gihe tubabaye nabwo tumenye ko turi kumwe nayo donc tugendane nayo niko nabyita. Nyagasani Mana yacu tugushimiye ko tubaye hafi kandi dukomeza mu buzima bwacu bwa buri munsi uduhe imbaraga dukomeze kandi utwiteho mu bihe byose tunyuramo umenye abavandimwe inshuti imiryango yacu buri wese mube hafi kandi umuhe kurushaho koko kuzirikana ijambo ryawe ugira uti icyo bazamenyeraho ko muri abanjye nuko mukundana nuko mugaragarizanya urukundo nuko mufatanya mu buzima bwa buri munsi nuko urukundo rwanyu rwera imbuto z'ubuzima z'ibyishimo z'ubufatanye. Tube hafi rero muri uyu mugoroba dufashe kurushaho kuzirikana neza yawe nawe mubyeyi Bikira Mariya dufashe kuko guhora tubwira Nyagasani duti ibyo ushaka bidukorerweho. Dufashe guhora twishimye kubera ko twamenye kandi twemera Kristo kandi dufashe kwishimira icyizere aduha dufashe kwishimira ko atubwira ati aho nzaba ni naho n'abanyemera bose bazaba bari. Ndakuramutsa Mariya uzine muhorana n'Imana webuje dusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Nyagasani Yesu nabane namwe ushobora byose nabaho umugisha Imana Data na Mwana. Amina. Amina. Murakoze rwose Padiri. Muramuke murakoze naho butaha. Ego. Murakoze cyane. Murakoze. Mugoroba mwiza. Yego. twafata iminota nk'itanu kugira ngo hari abantu baje uyu munsi nkaba naha ijambo akabanza akabasuhuza abashoboye kuactiva video mukaba mwaza byose n'amamikro byose ngira ngo nta kibazo bishoboye wese akaba yakwactiva kugira ngo n'ushoboye kugira ngo
waje uwo munsi abe yagira ikintu atubwira uko abonye partage kugira ngo n'icyo akuyemo. Henri, avura parole. Murakoze. Deja merci mwese mwashoboye kuhaba uyu munsi. Naje ngo abantu baje ijya mbere nibaza ko hageze cyo mwungusa uyu munsi. Karibu kandi izi nyigisho z'abatoni zitegurwa na groupe y'abatoni ba Bikira Maria Mugabo n'iz'abantu bose. Ijambo ry'Imana c'est pour tout le monde. Ndiko ndabivuga kuko hari igihe waba babitwiterera ukamenga utarimo ntarimwe nyene utari mu batoni ntiyojamwe, ariko ndabasavye mutumire le maximum possible. Iyi application irashobora kwakira au moins 100 personnes. Donc tukiri kuri 25 tuba jafise quand même abandi bashobora kujamwo. Hari n'ikibazo kibajijwe mugabo hari ikibazo mbona dukwiriye kwiyumvira ko na cyane cyane agize ati nimutabandanya kugira le partage nimuzoshobora gutera imbere. C'est clair, nimba tuzoza turahura kuwa kane gusa ndarisoma kuwa kane mu gatondo sinsubire ni nzohomba byinshi. Sinzi rero ko muri d'accord yuko turondera un moyen yo kugira iyindi partage naho twashaka tugafata muri yindi ya lundi ku rubuga, mugabo hakabaho iyindi partage. Ndumva atwunguye ibintu byinshi uyu munsi, mugabo bikeneye kuja en pratique kugira ngo dushobore kubimenya, dushobore kuba notre vie de tous les jours. Singiye kwicisha amajambo rero, ubuza gufata ijambo aturamutse. Amazina turayabona ko uretse ufise Galaxy S8 abandi ariko amazina atubwiye nico yiyumvira kuri partage. Si nous pouvons nous rencontrer, il ou elle est d'accord ko twahura nka rimwe mu ndwi, naho yaba ari nka 2 jours ou 3 jours imbere y'iyi rencontre ya jeudi, kugira ngo natwe tugira kunguka, tugira ico dukuyemo. Ijambo ni rwanyu, tugire Kristo. Abaje bwa mbere mudusohoze mutubwire nuko mwaba musoni musoni waje bwa mbere Christelle harona mama Sibila namoye kuri Gayera Claudine parti ndahari. Claudette ntabwo ari Claudine. Ndahari. Naravuze ngo mujye abaje mu bwa mbere barega utamenye ejo uzabwira ntuza kubwira. Gaëla nous active your caméra. Ah Seigneur. Comme ça alors. En bas à gauche. En bas à gauche. À côté du micro. Moi je vais dans une autre. Voilà. Ok. C'est mon ego. Merci beaucoup. Hari ikintu cyamfashije cyane numva nabusangiza. Ahantu Yesu yavuze ngo abankunda nzabana namwe. Abakora ibyo nkunda. Hano padiri avuga ati abakora ibyo nkunda, eske Yesu n'urugero nahise numva Yesu namukunda gute ntamubona kandi ntakunda mugenzi wanjye turi kumwe. Abantu dusenga nabo dukora nabo tubana niba ntabakunzi. None batangibaza ikibazo ese ndabikora, yavuze icyo kibazo ese ndabikora, numva icyo kibazo ari ngewe kibajejwe. Eske nkunda Yesu, niba nkunda Yesu nkunda bagenzi banjye, nkunda abakorege, nkunda abantu turi muri groupe imwe de prière, nkunda les membres de ma famille. Niba rero ibyo bintu numva hari ahantu mfitemo trou, c'est à résoudre immédiatement kugira ngo vraiment mbone gukunda Yesu. Numvise akantu nakabapartage. Merci pour le partage. Abandi mwese mwiri d'accord ko tubandanye gushaka kundi mwanya shaka dufatiye indi programme. Tubandanye. Abandi biti. Nta kibazo twakomeza. Jose, no, activa audio Geraldine, reka mbigukorere. Ok, voilà.
Tu peux parler. C'est bon? Oui. Oui. Ok. Nishimye guhura namwe none ndanabona yuko narase byinshi cyane bara muri no minsi yose nari mfite ikibazo cya WhatsApp nayo babwiye mbona mais voilà je suis de retour, je suis contente d'arriver voilà à ces moments-ci même si vous êtes arrivé loin par rapport à moi ariko biranshimishije kubera yuko ibyo padiri yatubwiye afite raison. Turasoma amaverse turasoma bibiliya buri munsi me dusoma turihuta kubera twumva ko ijambo ry'Imana tugomba kurisoma ariko se turarisoma turarifata tuzi twibaza icyo ritubwira icyo twungukaho. Nanjye nyine navuga ko muri iyi minsi ya confinement mfite umwanya uhagije yuko iki gihe ntarimo gukora njyewe natangiye bibiliya nyuma kure kandi bibwiye na mugenzi wanjye wampaye message yo mu masengesho dusenga ati twari turimo gusenga hamwe avuga ati nabonye message Imana intumiye message ashaka gusoma Actes des Apôtres ariyo ndimo gufatira igihe muri iyi minsi nyisoma nongera kuyisoma kugira ngo ndebe niba nasobanukirwa neza kandi menye ce que je gagne dans cette lecture. Icyo numva nungukamo ma façon de vivre par rapport à ça et je trouve que j'y gagne beaucoup. Mbona yuko ino shema padiri aduhaye yo gusoma bibiliya ari vraiment très important et qu'on doit tenir vraiment compte de ça.